friends and family ndabasuje cyane mu izina rya Yesu amahoro y'Imana bane namwe ndagarutse nanone kuva mu Bushinwa so ndavuze ngo ku munsi wacu w'isabukuru y'urushako wedding anniversary reka mbehe byibuze aka video kubera ko misi umwanya wabaye ibindi so nkuko mubizi rero turi mu Bushinwa murabona twari turimo dutembera nyine video nyinshi tuzazibaha nyuma ko zirahari kuri recordinga na recordings ariko nabuze umwanya nyine wo kubikoraho ngo mbishyire ku murongo neza kubera akazi kanjyanye ariko nzabikoraho ko biri kose nzabikoraho mbereka ibintu byinshi ni byinshi kweri we gusa usabwa kutava hano kugira ngo ubibone hari ama business ideas hari utuntu twinshi twiza no kubereka ku byo nazanye ngo muzaze nabyo mu bihahe so mwitegure rero kuba hafi ahangaho twari turi kugenda mu ndagara zo mu Bushinwa hari ibiryo ushobora kureba ukavuga ati umwana w'umuntu ni igitangaza ibintu arya nta nubwo binabaho ibintu umwana w'umuntu ashyira mu gifu ni ibitangaza nasanze tutarya nabonye ibintu Abashinwa barya ndavuga neza ko dushobora kuba tutarya barya ibintu byinshi biteye n'ubwoba pe so aho rero twari turimo dukatakata nyine amavene twiruka umuntu uri imbere yitwa La Vista uyu umuntu ushaka ikintu icyo ari cyo cyose mu Bushinwa waba ugiye kurangura waba ugiye bwa mbere waba ugiye utahazi waba unahazi ari ibintu ukeneye kumenya ama information ahantu hari ibintu hose kabisa ni umunyarwanda Shinwa arabizi yabigufasha natwe niyo wadufashije kandi ni umuntu mwiza ni umukristo ni imfura yagufasha kabisa umuntu uzakenera kujya adafite umuntu wo kumufasha azamugire mumuhe kabisa ndamwizeye azamufasha neza so mundebera indagara z'umweru so turi kureba ibyo biribwa twigarukire kuri wedding anniversary kuko niyo yarinzanye aka kanya dufite ishimwe turashima Imana yabanye natwe imyaka ishize 6 mu rushako njyewe n'umutware n'abana Imana yaduhaye umuryango mugari mu myaka 6 tukagira ibyo tugeraho tukunguka mu mwuka mu mubiri no mu bugingo Imana yatugiriye neza turashima Imana so murabona rero ko tayari agakeke ka wedding anniversary kaba kahageze turakarya none twabigenza gute so byari byiza kabisa iyi myaka ishize turayishimira Imana nta kimana itakoze tugize ngo tuvuge ntago dushobora kubona amagambo yabisobanura uko bikwiriye yabisobanura neza uko biri icyo tuzi nuko twabonye kujyana neza kw'Imana turabihamenya guhera ku munsi wa mbere guhera ku itariki 7 z'ukwa 12 2019 aho byatangiriye kugeza uyu munsi ku itariki 7 z'ukwa 12 2025 Imana ni nziza kabisa yagize neza mu buryo bw'umwuka n'uburyo bw'umubiri byose no kuri Imana yagize neza none ku mwaka wa 6 utugereyeho turi mu Bushinwa turi kwirukanka mu gushakisha ariko nta kimana itakoze n'ukuri turashimira Imana nuko turavuga ati rero nubwo turimo turashakisha turimo turiruka reka tunasohoke byibuze twibuke yuko twagize wedding anniversary
hari ukuntu hano hantu mu Bushinwa ushobora no kwibagirwa ko hari ikintu cyabaye kubera akazi umuvuduko ibintu biba bitoroshye komeye cyane. Njye ndi kumubwira ni ibintu ntabwo ari ibyanjye, oya ni iby'abapapa no. So ariko turavuga reka dusohoke turebe ukuntu byifashe byibuze tunatembere tunicare nyine tunaganiremo gato. So aha ngaha rero twari tugeze ni mu mujyi, ubwo ni umujyi wa Gwanzu, downtown ya Gwanzu. Yitwa ngo Ikimana yanjye sinkandayibagiwe. Baranyunganiye yitwa Tiani, baranyunganiye nari nayibagiwe. Ayo mazina subwo kuyaboroka, yitwa Tiani, mujyi wa Gwanzu. Ni heza pe, ni heza nakubeshye ni heza cyane pe. Sinzi niba ubonye ahantu tunyuze hari udutara hasi, harimo n'amatiyo y'amazi, mukanya nibwira uraza kubona ukuntu biri buze kuba bimeze, urabibona muri video. Ngibyo sasa. Aho twahanyuze nyine tuhagendera bisanzwe, none tugarutse batanze show. Tugarutse hari kubera show y'amazi n'umuziki n'uruvange rwa lighting nyine bigasa neza, abantu bose baje kureba. Ntumbaze ngo niki cyari cyabaye pe, niba ariko bihora ntago mbizi. Nuko nyine twabisanze ko twe twarasohotse tuvuye aho twari twicaye, dusanga nyine nari ngiye kuvuga ngo hari gushya, dusanga ibirori byabaye by'amatara n'amazi n'iki. Nuko Ravista naravuga ati nkabafata ka video, ariko nyine twari tuvuye kurya y'abantu. Nari nariye pe, nakoze ikintu bita ndavuga ni Uwiteka yabitanze, reka ndabibabaza. So turebaho gakeya, urabona ko nyine byasaga neza, byari ibintu byiza, ariko sinzi impamvu nyine byasaga neza, ariko byari fani bisanzwe biraho. Numvaga bitamwega cyane pe. Nabonaga ari nk'iby'abana ukuntu nawe nyine reka ncungere nabigenze pe. Ariko ntabwo nabonaga nyine birenze, ariko gusa nyine umuntu yagombaga kureba. Byaranatinze ariko narabarinze.
nuko amazi yanga gushira ariko nkomeza kwibutsa yuko muguma hano kuri no YouTube channel yanyu muyigumeho nubwo bitakunze ko mbona umwanya umunsi ku wundi wo kwa uploadinga video nyine z'umunsi ku wundi ariko narazifashe ndaza uploadinga mbibereke mbereka amatara mbereke ibintu byose kabisa byose umuntu yakenera muri business ukeneye wenda gutangira business kujya muri China ukorangura kugira ute byose rwose ngomba kubya uploadinga mukabibona reka Imana impakanya gusa kambona kanya gusa ungiye gutaha njye kureba ibiri mu rugo kubintu byifashe ariko nimbona kanya gato tuzabikoraho. Imana ibahe umugisha cyane ndabakunda cyane Imana ibahe umugisha. Thank you so much kudukurikirana no kutwumva. Bye.